Nshuti bakunze urugano aho muherereye hose tubahaye ikaze turabasuje kandi tubabwira ko tubahoza ku mutima kubera ko muradukurikirana kenshi kandi mugashyiraho komantere zanyu mukatwereka imba mutima zanyu kuri uyu munsi rero nagarutse nitwa Jean Paul Kayitare uru ni Urugano TV kuri uyu munsi tugiye kubaganira ku mateka ariko amateka turababwira naho tuyakomora turayakomora ku kuri tweets cyangwa se namateka dukura ku rubuga nkoranyambaga rukoreshwa na honorable Tito Rutaremara tubasaba kumukurikira kuri Twitter Rutaremara honorable Rutaremara Tito mumukurikire murebe ibiganiro arimo kugenda cyangwa se inyandiko arimo kugenda ashyira kuri Twitter ye kuri uyu munsi rero turarebera hamwe ayo mateka dusaba urubyiruko kuyakurikirana aho agaragaza ko uko guhera mu 1965 kugeza mu 1994 uko ingengabitekerezo ya genocide yinjiwe mu rubyiruko binyuze cyane cyane muri education cyangwa se mu burezi ubu buryo bwari ubw'abanazi bwo kwahitirere guhera mu 1991 kugeza mu 1994 bamaze gusobanura umwanzu uwo ari we ko ari umututsi yaba uri mu gihugu cyangwa uri hanze ubwo ni uburyo bwakoreshwaga Tito Rutaremara agaragaza ko abajenosideri bubatse uburyo bwo kwiharira ibitangazamakuru bitandukanye kandi bikaba byaragombaga kubafasha mu bukangurambaga mobilisation no mu bwicanyi muri ibyo binyamakuru hari byandikaga hari amaradiyo urugero rutangwa ni radio Rwanda ndetse na RTRM zakangura n'ibindi binyamakuru bigiye bitandukanye aha rero murumva aya mateka rwose ni ingirakamaro kuko hari abantu benshi bakomeje kugaragara ku mbuga nkoranyambaga bahakana bakanapfobya genocide yakorewe abatutsi aya mateka honorable Tito Rutaremara atwereka kuri Twitter ye aragaragaza neza uburyo genocide yakorewe abatutsi yatangiye itegurwa leta yariho yashatse uburyo bwo kwiharira ahavugirwa hose kugira ngo icishemo ibitekerezo byayo ntawe ushobora kwivuguruza hubatswe uburyo bwo kwiharira abatanga ibitekerezo mu miryango itegamiye kuri leta haba amadini abikorera ndetse n'amashyirahamwe kimwe n'ahandi hose bashatse kwiharira urubuga rwa politiki bashinga amashyaka menshi ayari asanzwe ataravugaga rumwe na leta bayacamo ibice bayagira ayabo bubaka front ya Hutu Power igomba gushwanyaguza abatutsi ibi byose byarateguwe kandi babigeraho munyumve neza wowe ufite umutima wo guhakana no gupfobya genocide yakorewe abatutsi ukurikira ibintu wenda wahonoka ibi byabaye impamvu nyamukuru cyangwa se ibi byari impamvu nyamukuru yari igamijwe kwari ukwica abatutsi benshi kandi mu gihe gito ese wakwibaza ngo ibyo byakozwe bite hubatswe strictire yo gukora genocide ku rwego rw'igihugu ku rwego rwa prefecture cyangwa se rw'intara ku rwego rwa commune kuri ubu ngubu bavuga ko byari ku rwego rw'akarere ku rwego rwa secteur ase rw'imirenge no ku rwego rwa za serire mu tugari ku rwego nubwo izo nzego zose zabaga zifite komite yagombaga kuyobora ibikorwa bya genocide yari mitegurwa gutegura ikindi cyakomba gukurikiraho hari ugutegura bagombaga kuyobora ubwicanyi ingero ni nk'abaga barwaga Frita wayoboraga ikibungo Colonel Simba wayoboraga Gikongoro Renzaho Tarisisi wayoboraga Kigali Colonel Nathan Sendyumva wayoboraga Gisenyi n'abandi rutonde ni rurerure hari kandi kwigisha interahamwe impuzamugambi inkuba zaje nyuma imyitozo ya gisirikare gukwirakwiza mu nzego z'ibanze interahamwe n'impuzamugambi inkuba
n'abasezerewe mu gisirikare kugira ngo bigishe abo basanze bakoresha abo basanze none bagakoresha intwaro kimwe no gutera ubwoba umwanzi ubwo umwanzi byumvikane neza umwanzi cyo giye yari umututsi hateguwe amaliste cyangwa se urutonde rw'abatutsi bari basanzwe bazwi n'abari barafashe ubuhutu kugira ngo babeho ko aribo bagombaga kwicwa kandi bose gushaka ngo bagombaga kwicwa bose ndetse hagashakwa n'ibikoresho bizakoreshwa muri genocide harimo gutumiza imihoro hanze kubaza impiri ababyibuka murabizi zari nta mpongano y'umwanzi ibisongo n'ibindi byagombaga kwifashishwa mu kwica abatutsi ibi ngibi ndimo kubabwira ndabikura ku rubuga nkoranyambaga rukoreshwa na muzee honorable Twita Rutaremara nawe utarashobora kumukurikira kuri Twitter mukurikire kugira ngo yamateka ujye uyumva uyamenye aho kugira ngo ube wayobyjwa naba bari hanze hanga bahakana bakanapfobya genocide yakora abatutsi abicanyi bakoraga bate muzee Twita Rutaremara abisobanura neza harabajyaga kuri bariyeri harabajyaga gutata cyangwa se kuneka abatutsi aho abatutsi bataricwa bari hari abari bashinzwe kwica abo bavumbuye hari n'abandi bajyaga guhiga abatutsi abo bagakoresha imbwa n'ubundi buryo bwo guhiga nk'uhiga inyamaswa murumva uburyo genocide yakorwaga ndetse n'abayikoraga uburyo babikoragamo hari abavuzaga induru n'amafirimbi abo ni umuntu ntiyabibagirwa kugira ngo batere ubwoba ababaga bihishe noneho bavumbuke bashobore kubica hari n'abandi kandi babaga baratoranyirijwe kwica ahari abantu benshi nko gutera grenade abandi bakanogonora ababaga batarapfa uko kwica byagombaga gukorwa ngo uko kwica hari uko byagombaga gukorwa kwibaza uti byagombaga gukorwa gute hariho kwica urubozo torture kugira ngo umututsi urimo kwicwa azicuze cyatumye avuka ari umututsi barushanyaga guhimba uburyo bushya bwo kwica nabi bakarushanwa kwica benshi bagombaga kwica abatutsi bose udasize n'abato ndetse n'abari mu nda zabanye na kuko bavugaga ko ngo na Rwigema na Kagame bagiye ari abana bato urugero rwatangwa na byabereye hari amageragere aho nyina wa Ingabire Victoire ari mu bantu bafataga impinja bakazikubita ku rukuta ibyo byose ni ingero kimwe n'ahandi n'ahandi hirya no hino mu gihugu ikindi bagombaga kwica ari benshi kugira ngo imanza ziramutse zibayeho bazabura uwo barega n'uwo basiga ikindi umututsi yagombaga kwicwa n'abantu benshi kugira ngo hatazagira uvuga ngo ni kanaka wamwishe urumva ubwo ni uburyo bwose bwakoreshwaga ikindi cyongeraho barakoraga guhera mu gitondo kugeza saa kumi n'ebyiri nuvuga ngo ijambo ngo barakoraga byasobanuraga kwica nyuma yaho bakajya gusahura guteka no kuruhuka kugira ngo ku munsi ukurikiyeho akazi ko kwica kazatangire hakiri kare murumva ubukana genocide yateguwemo n'uburyo yakozwe kandi mu gihe gito mbasaba kudakurikira abantu bahakana bakanapfobya genocide yakorewe abatutsi kuko nabyo ubwabyo ni icyaha gikomeye ikindi gikomeye ni uko buri munsi habaga inama z'inzego na za komite twavuze haruguru kugira ngo bamenye uko gukora byagenze uko kwica byagenze ariko bakamenya bishwe n'abataricwa bakamenya aho bazahera bica cyangwa se bakora ku munsi ukurikiyeho hakorwaga umunsi ukurikiyeho hakorwaga plan hakorwaga hategurwaga cyangwa se hagashyirwaho iyo plan y'ibizakorwa ku munsi ukurikiyeho bagapanga hakenewe ubufasha kugira ngo bashobore kwica abatutsi izi plani zo kwica zarateguwe ndetse zigenda zinageragezwa hamwe na hamwe mu gihugu ingero twavuga ni nka Bugesera na Kibirira ibi byakozwe kugira ngo harebwe ko uburyo bwo kwica bwigishijwe neza numva ko genocide
yateguwe kuva kera atari ikintu cyaziyeho. Ntabwo jenoside ari igikorwa cyaziyeho, ni ikintu cyateguwe gishyirwa mu mitwe y'abantu kugeza ubwo kije gushyirwa mu bikorwa. Ikindi bagiraga ngo barebe icyo amashyaka ya opposition yabataravugaga rumwe n'ubutegetsi bwariho abivugaho, ariko n'ubundi ntacyo yigeze akora. Nk'uko muzeti Hon Rutaremara abivuga, bashakaga nanone kureba icyo komite internationale zakora, ariko nazo ku rundi ruhande nta kintu zigeze zikora. Nyuma yo kubona ko ibi byose biri mu murongo cyangwa se biri ku murongo, umunsi ugeze jenoside rurangiza iratangira. Mu minsi ijana bica abarenga miliyoni imwe. Dusoza tugana ku musozo, muzeti Hon Rutaremara arashimangira arahamya ko inkotanyi zahagaritse jenoside yakorewe abatutsi hashyirwaho leta y'ubumwe ifite inshingano yo kubaka ubumwe bw'abanyarwanda, kubaka umutekano w'abanyarwanda n'amajyambere yabo. Murabibona igishyizwe imbere ni umuturage, umuturage ku isonga, kandi nibye bigashyirwa imbere bikubahwa bikarindirwa umutekano. Ibi tuzabivuga mu buryo burambuye duhereye ku bumwe bw'abanyarwanda uko bwubatswe, dutangirire kuri gacaca. Aha tuzakomeza kwifashisha inyandiko za Honorable Hon Rutaremara, kandi izi nyandiko tukaba turimo kuzikura kuri Twita handle ye. Mbasaba kumukurikira, abajene mwese mukoresha imbuga nkoranyambaga mumukurikire, muvo mu bwenge, mumenye amateka nyakuri, mureke gushukwa n'abari hanze ahangaha birirwa bataramana igihugu. Reka rero nsoreza ahangaha, nge ni Jean Paul Kayitare, ubutaha tuzagaruka tugaragaza uburyo ubumwe bw'abanyarwanda bwubatswe, ariko duhere kuri gacaca. Mbibutsa ko tuzakomeza kwifashisha inyandiko za Hon Rutaremara ndetse n'abandi batandukanye barimo nka Polisi Deni n'abandi basaza b'inararibonye. Murakoze rero, nge nitwa Jean Paul Kayitare, uru ni Urugano TV. Basaba gukora subscribe, like, kandi mukanasharinga iyi nkuru abandi bantu banyuranye kuri social media mukoresha. Murakoze, murakagira u Rwanda.